Ngarutse kubasuhuza na none tuganira ku tuntu n'utundi tuganira ku gihugu cyacu, tuganira ku buzima muri rusange. Hanyuma rero tukareba uburyo twasubiza ibintu mu buryo, tukareba n'uburyo twabyaranze nyine ntibikomeze kuzamba. Uyu munsi rero insanganyamatsiko y'uyu munsi yerekeranye ku karirimbo abarokore ku ishuri bajyaga baririmba indirimbo. Ariko rero ikintu nakuyemo ni uko aka karirimbo bakaririmbaga bageraho bakaririmba bagakora igitero, nagira ngo mbaririmbire ikijyanye n'insanganyamatsiko y'uyu munsi. Baravuga ngo ntimukiringira abakomeye cyangwa umwana w'umuntu udakizwa, kuko iyo umwuka umushizemo n'imigambi ye yose irashira. Ubwo ndumva mwamaze kubyumva, kumva uko bimeze. Insanganyamatsiko ni uko iyo umwuka w'umuntu yari ari ku isi akabaho, agatura, akigira igihangange, agakomera, akigira Imana, akigira marayika, akigira umurinzi w'abantu, akigira Yezu na Mariya na Bikira Mariya, byose akabyigira byo. Ariko iyo agiye imigambi ye yose irashira, ibyo yari afite byose akajyana nabyo. Ibyo rero bireba ahanini cyane bariya bigize cyane cyane abadikitateri bo muri Afurika. Iyo bajyanye kuko baba barayoboye nabi, ibyo bajyanye byose, ibyo bakoze byose bajyana nabyo. Ngira ngo twagiye tubibona, twagiye tubibona. Reka maze nivuge, nitwa Sylvie Mukankiko, nkaba nsanzwe maze kumenyera kuvuga, kuganira namwe, nange mumaze kumenyerana ibyizere. Ubwo rero abambonye bwa mbere ndabashuhuje cyane, aho tumenyeranye namwe mukomere cyane. Nk'uko mpora mbivuga, turi kumwe mu biganiro, turi kumwe mu mahoro, turi kumwe mu kwifuriza amahoro u Rwanda rwacu no kuyifurizanya, kugira ngo buri wese abe muri iyi si nk'uko Imana yamuhashyize. Imana yagushyize mu isi ntabwo yatwohereje ngo tujye kwicwa cyangwa kwicana, kuhaba tubayeho nabi. Njye numva Imana yaratwohereje kugira ngo tuze kuhabamo neza, twenjoyinge, dushimishwe n'ibintu Imana yahashyize: ibiti, ibisimba, izuba, amazi, umuriro, byose ibintu byose yahashyize tubanemo neza. Atari ukuvuga ngo nubona amazi naza inyuzure dutware cyangwa dutwarire abana. Ubwo rero niyo mpamvu tugomba kubisigasira ibyo byiza Imana yaduhaye, kandi tugafatanya kubisigasirana ntawubangamiye undi. Twisubire rero ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi nateguye, ni yuko abantu, abayobozi bacu ndavuga mu Rwanda nyine, ijya kurisha ihera ku rugo. Abayobozi bacu muri rusange, umuntu wese ubonye ubuyobozi cyangwa ubutegetsi yishyira hejuru. Njyewe rero mbona ko ari uko hari twa twakuriye mu nzara, umuntu agakura abayeho afite ubuzima bubi, noneho yakumva yabona aka ubuyobozi cyangwa se abonye azamutse agasa nk'uwihimura ku nzara, kuri ya nzara yakuriyemo, agasa nk'uyihimuraho kandi akayihumuraho abangamiye abandi. Nuko mbibona, nuko ngenda nabibonye no kuva kera. Umuntu akava mu cyaro, wenda agiye nubwo bagiye gukora akazi k'ububoyi kamuhemba amafaranga make cyane, ariko yagaruka mu cyaro akaza yishyize hejuru. Umuntu bamuha akaba rwose ari umuntu usanzwe, wabonaga ari umuntu usanzwe, bamugira kuba meya cyangwa se konseye cyangwa se umuserire, ukaba atangiye kwishyira hejuru. Tangiye kwishyira hejuru cyane, ukayibirwa ikibaye. Ubwo rero ngiye nkabona ko aricyo kintu gituma abategetsi babangamira abaturage, kubera kumva ko gusa nk'uwihimura kuri ya nzara wakuriyemo cyangwa bwa bukene,
none ukabukugira ngo ukabyihimura ukabyihimura aho wihimurira ubangamiye abandi numva ari ikintu tugomba kuganira aho tukazacika kizacika mu Rwanda kubera ko ni ikintu mbo ngiye mbona gikuzana za dictature bityo abantu bakicana bakabuhungiro abantu bagamwe bagahunga kubera ko abandi babangamiye ngiye nkeka ko na Kagame kuri yakuntu yakuze akazana imishiha akaza yica agera gute asahura yibameze nk'umwana ukirutse kirutse bwa kere tukanamba ngo yarindwaye arukura ko yakuze nabi iwabo barahunze bagira hanze abaho mu buzima bubi cyane yacuruza amagi abaho ubuzima butari mu byishimo ubwo rero habona uyu butegetsi nta kindi kintu yagombaga gukora kitari kwihimura kuri yanzara akashaka kurya kanebwa n'akataribwa kandi kose abonye agasakuma niko nabyita n'abayobozi rero abenshi iyo babonye ubuyobozi mu Rwanda barasakuma basa nk'abasakuma babyita akabimburuburu iki kintu rero nicyo numva cyagombye gucika njyewe kagombye kuganiraho generasiyo zizaza zikazagica n'impamvu tugomba gutunganya igihugu kugira ngo abantu umwana ajya kurira ahantu heza akurire mu buzima butamutegeka ko nawe umuyobozi azihimura kuri yanzara yakuranye kuri abaturanyi wenda yaciyeho yakubipera bakamukubita yashonje cyangwa se yakonesha ihene y'iwabo yaba yoneshe yabiri igishyimbo kimwe cyo mu murima w'abandi bakamukubita bakamuhigana cyo gupfa umwana yabashonje akajya kwiba igitoki bakamwica iyo bintu ni ibintu twagombye urubyiruko rwagombye kuruharanira ku buryo nta muntu uzongera gukurira muri ubwo buzima bityo rero ibyo ubwo buzima bwo kwihimura ntibuzongere kugaruka mu Rwanda rwacu ubwo rero ibyo navugaga byo kwishyira hejuru reka ariyo ngarukaho kwishyira hejuru kw'abayobozi noneho rero bigatera n'abandi gufana umuntu akabona umuyobozi we nk'imana ye ngo ari umubyeyi ngo adahari ngo ikindi biki adahari nta cyashoboka nta wundi wamusimbura nta ntambara yantera ubwoba Kagame hari Habyarimana ni kinani nta cyamushobora n'ibigira biki ugasanga nyine ibintu byo gufana bivuyemo n'amahane noneho n'uwo bafana nawe buriya gusikolojikoma iyo umuntu agomba kukogeza ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku cyumweru mu kwa mbere mu kwa karindwi mu kwa cumi n'abiri umwaka umwe itanu icumi cumi n'itanu makumyabiri dikitature nawe agira akumva ko wa mugari yabaye imana akumva ko nawe akishyira hejuru akumva ko ntacyamushobora akumva ko kuba miliyoni ebyiri cyangwa cumi n'ebyiri zimukomamira amashyi nawe akumva ko nyine ari uko nyine abaturage bakaba baramugize uko nyine ibyo byose ntabwo Habyarimana byabayeho abantu bamubyiniraga cyane rwose animasiyo no mu bukwe ibitero by'indirimbo z'ubukwe byagaba birimo fondateri perezida fondateri wa muvoma revolisiyoneri mu bukwe urumva ngo umubyeyi wacu mugabo Habyarimana ibintu nk'ibyo kwa mu ndirimbo z'ubukwe urumva ko busikoroshikoma n'ikintu cyinjira mu bantu umuntu akumva ko perezida ari ikintu kidasanzwe kwa ari umuntu udasanzwe ubwo rero niyo mpamvu tugomba gushaka uburyo twabica gahoro gahoro umuyobozi ntabe umuntu akaba ari umuntu uhagarariye abandi ubayobora atari umuntu ugomba kubatekerereza ibintu byose atari umuntu ugomba kubakandamiza atari umuntu ugomba kubategeka ibyo bagomba gukora biragoye kubisobanura kuko nzi ko abanyarwanda kugira ngo babyumve bizatwara imyaka myinshi bizakora generasiyo nyinshi kubera ko byagiye mu bantu kuko nk'iyo mbonye abantu babayeho kubwa Habyarimana ubona ko hari ikintu cyabagiye mu mutwe rwose
cyabacengeyemo cyo kumva ko umuntu waye umuyobozi nubwo yaba umuyobozi w'ishyaka nibwo yaba umuyobozi w'iki yumva ko akomeye akumva ko ngo ni nyakubahwa nyakubahwa umuyobozi w'inama nyakubahwa secrétaire général w'ishyaka ryacu kandi ridafite naho rikorera noneho rero na uwo nguwo nyine bayise nyakubahwa agahita yumva ko nyine ari nyakubahwa perezida w'ishyaka nyakubahwa umuyobozi w'inama sinzi niba aba mubyumva nk'uko nanjye mbibona cyangwa se nanjye mbyumva sinzi niba ariko bimeze ngiye muri ikintu kigomba guhinduka nk'ikintu gihugu mbamo mbahaye urugero kino gihugu mbamo ibintu bijyanye kubaho nabihaba kandi ni igihugu cya mbere mu bihugu ni icya mbere mu bihugu bigize bifite abaturage bishimye abaturage barishimye abaturage bararwanira bahanira igihugu cyane igihugu cyabo nta ikosa buri wese riramureba ejo natwaye imodoka nihuta ndi mu kazi nakererewe noneho ngeze kuri feruje kwa kundi bayinjiyemo nshaho ndakomeza na guhagarara umuturage arankurikiye aho nari ngiye ndaparika maze guparika nawe amparika inyuma umuturage usanga rwose ntabwo ari polisi amparika inyuma araza arayegera mu kirahure ati uciyeho harimo umutuku ubwo numvaga nyine ko amategeko nayishe nari mbizi ko nyishe ariko numvaga nagombaga kubahiriza isaha ku mukecuru nari ngiyeho ndi mu kazi ariko ibyo nirengagije amategeko y'igihugu nirengagije amategeko agenga amategeko y'imihanda nsa nk'uyirengagiza umuturage we yarankurikiye aza kumana nashaka kubabwira ko inaha nta muntu muri wese mu muturage wese igihugu kiramureba ntabwo kireba perezida ntikireba polisi ntikireba urugumesiri no amategeko y'imihanda areba abanyamihanda bose yarambwiye ngo nguzi neza ko hariya ahantu haca abana kuko aregaye amasaha n'abana barimo gutaha kuko nari narebye nyine ndeba ku mpande ndeba nta modoka nyinshi zihari nshaho abana baba barindwa narahagaze ariko nagira ngo mbumvishe ko igihugu nta kwiremereza ngo uri burugumesire ngo noneho ngo igihe abandi batakureba bakore amakosa no cyangwa se ngo bimwe by'iwacu ngo shefu adahari abakozi bicare hasi kuko ari shefu nyine ngo niba atazi agatanga amategeko ngo abakozi biyicarire biturize ngo shefu abazakoraje no ibintu byo kwishyira hejuru byo kwiremereza hano muri bino bihugu byo mu majyaruguru y'isi ntabyo rwose ibi no kwitanya kwa buzanya kubahwa ntabihaba umuyobozi bamwita mu izina rye mwarimu bamuhamagara mu izina rye niba bayicara bagasangira ntabyo kubona mu byabindi twabonaga mwarimu twebwe ko tukabona mwarimu yazuga tukajya munsi y'intebe twihisha kandi ari mwarimu gusa mwarimu wacu ashinzwe kutwigisha gusa kandi twaramwishyuye twitaza minerivare yo kugira ngo abone umushahara ariko akaza kudukanga ikintu rero gituma ibihugu igihugu cyacu kidindira dictature demokarasi ntabwo ishoboka igihe cyose hari babona ko perezida Kagame ariwe uyoma gukemura ibibazo byose n'ibyo bahinzi n'ibyo mu ngo n'ibyo bagize gute n'ibyo abarwanye n'ibyo batukanye byose ngo Kagame ngo niwe uzaza kubikemura ubwo rero namwe murabyumva ko ntacyo igenda ubwo rero uko ibintu bimeze iyo umuntu wamufashe gutyo akagenda ntabwo ubasha kubyihanganira ntabwo ubasha uravuga uti wumva ko isi kuguye hejuru ni mpamvu Habyarimana yapfuye
abantu abahutu ikambita abahutu n'abatutsi bari bari imbere ye bari bari impande ze bagasara bakirira umuntu bakabica kubera iki babonaga bari baramwishyizemo kurusha uko biyifitemo niba ariko nabivuga bari bari baramwishyizemo mo imbere kurusha uko yifitemo bumva ko ari umubyeyi udashobora gupfa Kagame rero nawe abantu baramufanye aba abantu baramufana sinzi bari kumufana cyangwa se niba ari uburyarya rimwe na rimwe hari igihe nibaza niba ari abanyarwanda bafana cyangwa se niba baryaryana ntago mbizi cyangwa se niba ari ukugira ngo barengenda zabo baramufanye Kagame kugeza ubwo bamwita impanga ya Yesu nyakubahwa mubyeyi ntori zurusha intambwe bamwita amazina bari basi bamwita imana nange murumva ahantu byageze ubwo Kagame ararwaye ararwara arapfa dukurikije amakuru dufite none abanyarwanda byabananiye kubyakira bamwe bagize ubwoba ko nyine ababonye Habyarimana apfa bafite ubwoba bwinshi cyane byo rwose abo tuganira benshi cyane bafite ubwoba ko Kagame kuko twabonye ko imperezida apfuye mu Rwanda ukuntu bigenda ntihame none turavuga tuti ubwo nuragiye gupfa kandi bayoboye kimwe urebye bityo ko Habyarimana aticaga ariko nawe yayoboye igitugu yanze kuvaho akashyaka rimwe rukumbi n'ibyo byose kumubyina igihe cyose nta ubwo rero abantu babonye kubya Habyarimana dufite ubwoba ko bishobora kugaruka na Kagame bishobora kugaruka noneho abatari bahari bo kubera kumwishyiramo cyane no kumukuza no kumusengiza ubwo bwabo bwikizemo ko nta wundi ushoboka ko anapfuye nabo bashobora gupfa cyangwa se baka ubuzima bukabahagararana ni mpamvu rero Kagame yaragiye nkabangira ngo mpamagarire abanyarwanda gutuza kuko nimba tuza biramera nk'uko Habyarimana byaba yagiye abanyarwanda batuze Kagame ntabwo ari kamara Kagame ntabwo ari igihugu Kagame ntabwo yari ntabwo ari wowe uhingaga Kagame ntabwo ari wowe wororaga Kagame ntabwo ari wowe wigishaga abana Kagame ntabwo ari wowe wakuraga wari minisiteri yose ya y'intebe Kagame ntabwo yari minisiteri y'ibidukikije Kagame ntabwo yari minisiteri Kagame yari umuyobozi yari nka simbole y'ubuperezida kuko igihugu kigomba kugira perezida uko byagenda kose niko bimeze n'amategeko mpuzamahanga igihugu kigomba kuba gifite perezida ubwo rero yari Kagame yari Kagame ariko ntabwo Kagame ari we wari igihugu impamvu rero kumva ngo Kagame agiye ngo kumva ko ijuru ryaguye mu Rwanda no ntabwo ijuru ryaguye ubuzima bugomba gukomeza ubuzima bukomeze bashyiraho abandi bayobozi ntabwo ari we ntabwo ari kagatoke kari na gatoya ntabwo kari karakuze cyane ntabwo ari ko konyine gafite ibitekerezo bizima byo kuyobora igihugu no ndigira mu kibanemo ntabwo ariko gatekereza uko abantu bagomba guhinga uko bagomba gusimburanya ibihingwa mu murima uko bagomba kubika amazi kugira ngo impeke niza umuturage atakomeza yihingire ahinga ibyaga n'izuba ariko akomeza ahinge ntabwo yigeze bibatekerereza kandi ibintu birashoboka ko muri Afurika ukuntu kirime yaho imeze birashoboka ko abantu bashobora guhinga umwaka wose imana yatugiriye ubuntu ariko ntabwo tujya tubyemera wambaye ikirezi ntamenya ko kera ntabwo twega ahubwo tugashyira ubwenge ku baperezida abayobozi ngo ikindi bikizwe aho gutekereza bizagirira akamaro igihugu mu bihe bizaza tukajya mu byo kubyina kubasingiza kugira gute ngo ntabwo ugomba kumuvuga abantu basaze ubwo kiriya kintu cyo kwirwa batekinika ngo Kagame ngo berekane ko ahari kandi yapfuye
cyagiye bakoresha muzakishyura muzakishyura abanyarwanda abanyarwanda kazi rwose cyagiye igihe bakoresha bahastekinika bagombye kugikoresha bashakira igihugu ibyiza batekereza igihugu kure gutekereza ngo reka shire ngo hano ngo makuri ngo tongo ngo hano ngo mashira gapfuka munwa ngo hariya nka hakure ngo shira hishatsi ngifite babaya naya naya ngo ukagabe ngo muhu musatsi ngo mukureho kuberako bavuze ko nta wafite ngo akajya mu buturu twishi cyane ngo hariya ngo ngidirishya ngo ndigire gutya ubwo bwenge burimo gupfubusa muzabwishyura ugakwenye birimo gupfusa ku muntu nkamwe nuko ari president w'igihugu no ubwo bwenye mu gukoresha mu bindi bintu mushakisha uburyo mwakuba mwagomera amazi itumba rigiye kuza ntirizogiye gutwara amazu mushaka uburyo abana basubira mu ishuri bige kuko amezi atandatu abana batiga ni menshi cyane ubwenge mubukoreshe uburyo mwashaka uburyo inka n'amatungo yose muyashakira inzuri muyakure mu biraro kuko ntago njyewe hari nahindura cyane mbaye umuyobozi hari ibintu byinshi nahindura byo gufata inka bakazipakira mu biraro barangiza bakazipakira imyunyu n'imisukari barangiza bakakama amasuka yiri nyunyu bagaha abantu bakabyibuka karwa ama diabete barangiza ngo niterambere inka itariye ibyatsi itariye ibitovu itariye imiti ibyatsi bibamo imiti inka za kera zarisaga imiti imiti ikajya mu mata umuntu yanywa amata akaba anyweye n'umuti niyo mpamvu abantu bakera bakomeraga ntago ariko Kagame yaraje ngo kuba nk'iyi burayi ariko mwari muzi ko iburayi inka zabo ziba mu nzu kubera ko akonja iyo imvura iguye y'imbeho irangiye barazisohora ariko mu Rwanda ho nyine ngo niterambere ngo inka ngo za kijyambere ngo zikabyibuha mukasikama isukari na munyu mukanywa mugomba kwisubiraho abanyarwanda kazi iki navuga ni uko mugomba gucisha make nimukomeza gutukana kudukanga ngo kubera ko tuvuze ibi ngo kuko tuvuze ko Kagame yapfuye ngo muzatujyana i Kigali ngo tubisubiremo i Kigali kugeza tugomba kubigira i Kigali kubivugiranya ahangaha bitwaye kubivugira bitwaye uretse umuntu yayi i Kigali mukabyumva ariko mukangisha kwica ariko se mwakabyarama kuki mukangisha kwica umuntu n'urasanga azapfa kuki ugomba kumukangisha ngo zakwica ngo zagufunga ngo zagushimuta ngo zakugira gute na gute ngo muri se ariko subundi twabacitse mureba mutumye sikiguza kandi atari ngombwa abantu baza kuntuka mwese nubwo ndabizi ko mubatagiye kwandika ngo uri igicucu ngo ibyo bintu ngo bibwambe iki n'ibiki murinde mwavuga ngo muzashimbuta nuriye ku kibuga cy'indege i Kanombe mureba he mwari buhari se mwambaye pasiporo mu pasiporo murayisinya murangije ndagenda mureba burya hari impamvu umuntu aba agiye ntaka ni ukupfa kugenda gusa abantu bemera Imana bemera Imana uburyo ukora mu kirere ibintu iba yapanze ntimukajya mukangisha abantu kwica cyangwa kubica ntimukajya abantu kubagirira nabi ntajyaga ari byiza ahubwo burya ni uko utabizi iyo ukangisha umuntu kumugirira nabi ni wowe wigirira nabi muri wowe kuko ni wowe ugiraho ingaruka ntago ari uwo uri kubibwira bigiraho ingaruka ni wowe bigiraho ingaruka wowe ubimutera ubwoba ariko njyewe ntabwo bangira bwo gupfa cyangwa se gushimutwa muze mu njyana ni muze rwose ndahari rwose ariko muri nababwiye ni mubwiye mba adresse muze nimero za telefoni zange ntabwo njya nzishisha ntabwo njya nzishisha amazina jamais ntabwo njya nzishisha amazina yanjye muze mutujyane mutugeze i Kigali tubisubiremo
kandi nabisubiramo nubundi n'undi uzo kutuzana tuzanizana ayo mafaranga mwabutegesha mwishyura mushyira amazutu muri mu ndege n'ibyo byo kudushimuta mugasanisha amashuri mugende muyubakisha ibiraro byasenyutse rimwe inkotanyi zagiye zirasa zigifata ubutegetsi ikigo cyo kuhabyara imana ku gisenyi zaragisenye mugende mubusane ayo mafaranga muyasanisha ibiraro kugira ngo imodoka zagize igeze aho zica muyakoreshe imiyoboro y'amazi yo mu mujyi wa Kigali kugira ngo amazi atazabatwara kuko amazi naza n'izi tuzanye paf ntabwo zasigara ndabwiza ukuri yende umuhanuzi kandi imodoka yawe nayo umuhanda niwuzura uzahera muyakoresha sisiteme y'uburezi mutunganye uburezi abana bige neza n'abanyu baze bige mu Rwanda bige munabareba munabakurikirana ayo mafaranga mukoresha mu gushimuta abantu no kuba no kubagaburira muri gereza bazira ubusa no kuba kamagereza ni ibintu bitwara amamiliyoni menshi muyakoreshe mu kubaka amashuri meza bivuga umwara yubatse da mu gutunganya ubuhinzi n'ubworozi mushaka imbuto mushaka abenjeniyeri babahanga cyane batunganya ibintu ariko kuvuga ngo mwadukanije kudushimuta ngo kuko tuvuze ko Kagame yapfuye twamwishe se ari we oya reka ngane ku misozo mbaze mbifuriza amahoro y'Imana mukomere cyane mugabanye bitutsi mugabanye mishiha mugabanye ubugome mugabanye bwicanyi mugabanye ibintu byose bibi cyane kuko ntago ni wowe bigira ingaruka w'ubikora nige mbifuriza ntago mbibategeka n'aho rero nimurangiza mwifuriza ngo amahoro namwe muyatange n'uwo no mugenzi wa musuhuza uti amahoro buryo uwo mushuje uti amahoro ubwe nawe ubuyihaye niko ubwo nkubukora n'aho rero bwo nagira ngo nongere basabe akantu mukande subscribe kugira ngo dusabane kurushaho ubusangize n'abandi cyane cyane ngemba numva mwabiha abari abayobozi ndabizi ko arabankurikira ndabizi bayobozi beza rwose bayobozi Imana yahaye imigisha yo kuyobora bayobozi Imana yahaye u Rwanda bayobozi Imana yahaye u Rwanda ndabasabye rwose mutuze mureke dushyingure umubyeyi Imana yari yaduhaye nanjye reka mwite umubyeyi duherekeze tumushyingure mu cyubahiro akwiye ibyo birangire iyo umugambi yose yazagera nayo ariko yo kujyana niyacu yo kujyana niyanyu myiza cyangwa niba cyakora imibi muyimuhaye ijyane imibi yo kwicara no kwisahura no gutukana n'ibyo byose muyimuhambane muyashyire mu isanduku mupfukiranemo mushyire mu butaka nimurangira mushyireho sima n'amakaro byose bijyane nawe asigaye dusigaye igihugu cyiza cyane kitarimo ibyo byose ajyane nabyo yamishihaye yakuba ngo nakwicaye ngo nago mirongo itukura n'ibyo byose ya mirongo itukura yose muyihambe mukomere cyane ndagira ngo ubwo umukande rwose mukomeze mukure komanteri ariko ndagira ngo mbabwire ko izitukana burya ni ibintu negatifu cyane rwose ntumubireke ndazisiba ntabwo zigumaho rwose urakora rwose n'uwishyiraho ndazisiba ntabwo zigumishaho kuko burya ni ikintu cyagiye kinisha n'abanyarwanda guhora muri bwa buzima negatifu bubi bw'ibitutsi ubisoma usomye wese yajya gusoma komantere akagwa ku kintu kibi aho wakuri ubwo bugome bigera aho nyine umuntu wese akumva ko ari bwo buzima bwiza bubaho ubwo rero niyo mpamvu ibitutsi mpita mbisiba ibintu bigamba bimpita mbisiba kugira ngo umuntu uza kumva ibyo navuze atagenda avuga bari ahantu ni ukuhakura ibintu bibi gusa ni ukuhakura ibintu byiza gusa niba wumva niba ubona ko ibyo byose nta kuvure byitse ikiganiro cyanjye niba wumva kikubereye nabi kuva kitagushimishije utaha ntuzagaruke cyangwa se uhite ureke no kumpa subscribe kugira ngo tuzakubona kuko nifuza ko buri wese yagira amahoro mu mutima niba ibiganiro bikubuza amahoro mu mutima rwose ndagusabye ntuzongere kunkurikira nibyo byiza ariko aho kugira ngo uze kunkurikira nurangije no gutesha abandi umutwe no kubashyiramo ibitutsi byawe n'iki byose iyo negativisme yawe niba ariko bayita simbizi ndahita nyikuraho komera cyane Imana ibahe umugisha turi kumwe nzagaruka vuba
tukomeze tuganire ubuzima tubuhindure ibyo bihekane murakoze cyane ariko rero abanyarwanda reka nongere mbibabwire bayobozi mushingure perezida w'igihugu